ibihe byiza kuri wowe udahwema kudukurikira umunsi ku wundi ndetse unakanda subscribe. Ni amakuru rero akomeza kugenda avugwa muri showbiz ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ni amakuru rero yiriwe avugwa kuri uyu munsi. Nibwo rero Turahigwa Moses mwamenye mu nzu y'imideli cyangwa se ari nawe wanayashinze inzu y'imideli ya Motion kuyamaze kuba atabwa muri yombi kuyamaze kuba yitaba RIB. Gusa ni amakuru tugiye kubaramburaho ndetse tunayagarukaho. Donc kuba umustari ni ikintu kitoroshe. Nkibumara kubona iyi nkuru nifuje ko twagira utuntu dukeya mu gihe kingana n'umuntu tumwe mbere uko mbagezaho iyi nkuru, twabanza tukaganira kuri uyu Turahigwa Moses nkagira ibyo mubasangizaho. Nabyo byabaye muri ino minsi. Mu minsi yasize nibwo rwose amafoto yakomeje kugenda acicikana ko yigize umukobwa, ko yabaye umukobwa rwose yambaye amakanzu ubwo yazaga hariya mu majyaruguru y'u Rwanda i Musanze, rwose yigize umukobwa ndetse anabipostinga ku mbuga ze nkoranyambaga. Rwose muramuzi munyamideli ufite amafaranga rwose ku mbuga z'inkoranyambaga bamukurikira mugenda mumubona. Gusa nanone nimba ari ubwa mbere udukurikiye hano kuri Verite TV, wibuke urebe munsi ya video yawe kandi kuri buti tukura ya subscribe. Urabinjiye mu muryango mugari w'abadukurikirana umunsi ku wundi ndetse ntibagirwe no gukanda ku kamenyetso k'inzogera, kuko niko karajya kaguhereza notification cyangwa se ubutumwa bugufi muri telefone yawe kwereka inkuru nshyashya tuba twakoze zigeze kugeraho. Mu bambere akomeza kubana na Verite TV, uragira ibihe byiza. Twa turimo kuganira kuri uyu Turahirwa Moses uzwi cyangwa se nk'uwashinze inzu y'imideli ya Motion. Rero makuru dufitiye gihamya uko yamaze kuba yitaba urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Bakurikiranyweho icyaha cyo gukoresha arimo gukekwaho icyaha cyo gukoresha inyandiko mpimbano. Mu by'ukuri ni amakuru yakomeje kugenda acicikana ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Ndaguha urugero nko ku Nyarwanda bagize bati umunyamideli Moses Turahirwa ngo yitabye RIB. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu ngo rw'ubugenzacyaha RIB yemeje amakuru yuko Turahirwa Moses yaje kuba yitaba RIB, ntabwo yatawe muri yombi ngahuko yitabye RIB. Aya ni amakuru dukesha inyarwanda.com niko banditse. Ibyo tugiye kubasomera ni bimwe mu byanditswe cyangwa se ni byose byanditswe n'inyarwanda.com, ikinyamakuru cyandika ku myidagaduro. Mu kiganiro yahaye inyarwanda.com Murangira Beats yerekwa umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB yagize ati yego Turahirwa Moyize arimo ngo arimo kubazwa muri RIB ku nyandiko mpimbano nyuma y'uko urwego rw'abinjira n'abasohoka rwemeje ko iyo pasiporo atari rwo rwayitanze. Abantu mwe nimba ari ubwa mbere udukurikiye ukurebe munsi ya video kandi kuri buti tukureye subscribe. Gusa nukomeza kubana natwe kugeza ku musozo w'inkuru, ndatekereza ko rwose rumaze kumenya byinshi. Amakuru tukibafitiye ni menshi kuri uyu mugabo. Rero ibintu byo kupostinga ku mbuga nkoranyambaga gutwika, sinzi wavuze ngo abantu bazatwika nabo ubwabo bitwike. Ku munsi w'ejo kuwa gatatu tariki ya 26 Mata kuwa gatatu size, nibwo umunyamideli Turahirwa Moses abinyujije kuri konti ya Instagram. Abantu mwarabibonye rwose, ni amafoto kubamukurikira mwarabibonye. Rero kuri tariki ya 26 Mata nibwo umunyamideli Turahirwa Moses abinyujije kuri konti ye ya Instagram yasangije abamukurikira urwandiko rw'inzira bigaragara ko rwatanzwe n'urwego rw'abinjira n'abasohoka hano mu gihugu cy'u Rwanda, ruriho ko Turahirwa asanzwe ari umusore yahinduye igitsina akaba ari umugore. Ubwo yasangizaga abamukurikira uru rupapuro yagize ati finally official female on my ID
how to fun, thank you Kagame. Bivuze mu Kinyarwanda ngo birabaye byemewe kuranga muntu yanjye ndi umugore, birarenze, ndashima Kagame. Ngo arashima perezida w'igihugu. Ni ifoto y'icyangombwa mwakomeje kugenda mubona inyura kuri za screen zanyu. Namwe rwose mukibaza kuntu undangamuntu cyangwa se mu cyangombwa cy'umuntu bashira amakara umugore kandi afite igitsina cy'abagabo, kereka nimba igitsina baragihinduye kaba yarabaye umugore. Reka tureke gukomeza kubyibazaho byinshi. Gusa amakuru dufitiye gihamya yuko yitabye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, Rwanda Investigation Bureau mu ndimi z'amahanga. Byinshi birakomeza kugenda bitangazwa kuri uyu mugabo, cyangwa se andi makuru yose akomeza kugenda avugwa muri showbiz, acicikana ku mbuga nkoranyambaga, turakomeza kugenda tuyabagezaho. Ndetse nambararikira gukurikira icyitwa ama operasiyo tugiye kujya tubategurira. Hari za operasiyo gatanya, za operasiyo DNA, za operasiyo feiri, operasiyo zo tuzagenda tuzibagezaho ari nyinshi. Hari za operasiyo feiri wilding n'izindi turimo kugenda tubategurira. Gusa nanone murarikire kuzakurikira inkuru turimo kubategurira ya King James, ko ubukwe yari afite mu minsi itaha bushobora kuba bwarangije kuba bupfa. Ndaze kuba mbabwira impamvu ndetse n'icyabiteye. Iyi ni Verite TV, mukomeje kubana. Nimba rero wahisemo kubana na Verite TV, birakomeza kugira ibihe byiza. Ndagushimiye wowe twamanye kugeza ku musozo w'iyi nkuru. Murabona imigisha by'Imana bikomeze bibane nawe. Astra Vista.